Gisa shimwe tuhaye ikaze kuri uyu munsi wa 28 mu minsi 40 yo gusenga twiyiriza ubusa dusoma igitabo cyo kuva iminsi 40 idutegura mu rugendo rwo kubohoka. Ndabifuriza kandi Pasika nziza uyu munsi wacu wa 28 wahuriranye n'umunsi twizihizaho Pasika, twizihiza kuzuka k'umwami wacu Yesu Kristo ari we mucunguzi wacu. Uko tumaze iminsi tubisoma muri iki gitabo cyo kuva kuzuka kwe igihe yapfaga ku musaraba wa mwenda watandukanyaga ahera na hera cyane wacitsemo kabiri, bitwereka ko Yesu yaduhuje n'Imana, ubu noneho dufite uburenganzira bwo gusabana na Data. Reka dusenge. Mwami Yesu, turagushimiye ku byo wadukoreye ku musaraba, turagushimiye ko waduhuje na Data, turagushimiye yuko ubwo uri muri twe dufite ubugingo, kuko ijambo ry'Imana ribitwereka yuko ufite umwana afite ubugingo. Turagushimiye ko nta rindi zina twahawe munsi y'ijuru dukirizwamo. Turagushimiye ko ari wowe nzira n'ukuri n'ubugingo. Komeza rero uyobore intambwe zacu, kandi turasenze kugira ngo umwuka wawe wera akomeze yemeze n'abandi, mwami, kugira ngo bose baze bace muri iyo nzira, kuko ari yo nzira yonyine. Turagushimiye mwami Yesu, usenze twizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Nari mu mwijima ukabije, Yesu aramurikira. Nari mu mwanda uteye isoni, Yesu ankuramo. Nari ndushye nguye mu mva, Yesu araza ati ngwino mwana nkunda. Rabu
ijwi sikubwe imirimo narambwise Kristo nuwanjye ndamahoro narakijijwe narakijijwe Kristo ni wacu turi amahoro Kristo ni byose kuri twebwe Imana ihe umugisha abaririmbyi ku munsi w'ejo wa 27 mu nyigisho twahawe twabonye yuko Imana iduhamagarira kuba icyitegererezo nkuko mu isezerano rya kera Imana yatanze amabwiriza ajyanye n'ihema ryayo nkuko abakozi b'Imana mu isezerano rya kera basabwaga kubahiriza ibyo Imana yari yabasabye natwe muri iki gihe cya none muri isezerano rishya Imana iraduhamagarira kugira ngo dukore ibyo idusaba tube icyitegererezo turebera kuri Kristo nicyo tugiye gusengeramo kugira ngo Imana ikomeze itwambike imbaraga muri urwo rugendo turushaho gusa na Kristo tuba icyitegererezo no kubandi
Mwami Yesu turagushimiye ko wemeye ukambara umubiri. Uri jambo w'Imana wambaye umubiri ukaza hano ku isi ukabana n'abantu. Turagushimiye yuko wabonye ko byari bikwiriye kugira ngo uze wambare umubiri natwe utwereke urugero dukwiye gukurikiza ubuzima bwa buri munsi. Turagushimiye ku byanditswe byera bitwereka uburyo wabayeho umunsi ku wundi mu bihe bitandukanye byose bidufasha muri iki gihe cya none bitubera icyitegererezo cy'uburyo natwe dukwiye kubaho ubuzima buhesha Imana icyubahiro. Turasengera imitima yacu kugira ngo uduhe kuba icyitegererezo bihereye mu ndiba z'imitima yacu mu bitekerezo byacu. Turasengera imitima yacu nk'uko ijambo ryawe Imana ribitwereka ngo turinde imitima yacu kurinda ibindi byose kuko iby'ubugingo ariho biri. Turakwereka imitima yacu ukomeze uyirinde, turakwereka isoko washyize muri twebwe kugira ngo ivemo ibyiza. Turasenze kugira ngo tube icyitegererezo no mu byo tuvuga. Turakwinginze kugira ngo uko utunganye imitima yacu reka n'ibisohoka mu kanwa kacu bibe icyitegererezo ku bandi. Turasenze kugira ngo Mwami Imana udufashe kugira ngo tube icyitegererezo mu byo dukora. Turakwinginze ngo reka mu ngo zacu aho tuba reka abo tubana nabo tubabere icyitegererezo, reka utubona abone Imana muri twebwe ikorera muri twebwe. Turakwinginze kugira ngo ukomeze twambike imbaraga, reka tube icyitegererezo ndetse naho dutuye, reka tube icyitegererezo aho dukora, reka tube icyitegererezo no mu bo twigana nabo, reka tube icyitegererezo mu bo duhura nabo bose. Turasenze kugira ngo ukomeze twambike imbaraga abo duhura nabo bumve Mwami babone presence yawe biciye muri twebwe, reka bakomeze babone kubaho kwawe biciye muri twebwe, kuko wadushyize hano ku isi kugira ngo tuguhagararire, wadushyize hano kugira ngo ibyo wifuza gukora ubikorere muri twebwe. Ijambo ryawe Imana riratwereka ngo duhuze umutima. Turasenze kugira ngo ukomeze duhe ubumwe. Turasenze nk'uko tuyoborwa n'umwuka umwe Umwuka wawe wera, reka akomeze aduhe ubwo bumwe bw'abizera. Turasenya mu izina rya Yesu imigambi yose y'umwanzi Satani igamije kugira ngo izane amacakubiri. Reka duhuze umutima, reka tube muri ubwo bumwe kugira ngo Mwami dukomeze twagure ubwami bwawe. Turagushimiye kuri Imana yo kwizerwa, turagushimiye ko wumvishe gusenga kwacu, kandi turagushimiye ko imbaraga zigenda inyuma y'ijambo ryawe nk'uko uri muri tuyoboramo rigiye kubidushoboza. Dusenze twizeye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Pasika nziza kuri twese. Pasika nziza iwanyu, pasika nziza mu byanyu. Twibuka neza ibyiza Yesu yadukoreye. Ndashimira Imana ko iyi pasika muri Omega Church igiye kuruta izindi zose mu mutima wawe, irenze ibindi byose izindi pasika wabonye, kuko ubusobanuro bwa pasika none ubufite, kandi utabufite amahushuka ubufite neza, usobanukiwe ko pasika ari pasova. Gucaho wa mumarayika urimbura yaciye ku nzu z'abayisiraeli. Yesu ashimwe. Ndashima Imana ko wabaye parnye. Ndashima Imana ko muri aya masengesho Imana yakurindiye umuryango. Ndashima Imana ko Imana igiye kukurindira umuryango. Ndashima Imana ko umurimbuzi, umujura, umugome, unangira imitima aci wawe agasanga udakwiriye kubw'amaraso aruta yandi yose, amaraso ya Yesu Kristo. Ndashima Imana ko ubisobanukiwe, ubyizere bibe bityo. Pasika nziza iwanyu, pasika nziza mu buzima bwawe. Ariko si uyu munsi gusa yabaye, oya, ihoriba. Umuzuko wa Yesu uhoraho. Yesu abishimirwe iteka ryose. Bibe bityo mwene data. Nizere rero ko amasengesho urimo atari rutine urimo. Buri munsi hari ihishurirwa guhabwa. Yesu ashimwe. Nanjye ubaganiriza buri munsi hari ikintu numva. Buri munsi ndabona Imana iriyo. Ndabona Imana ukuntu ikunda umuntu. Ndabona ukuntu Imana yiyegereza abantu. Ndabona ukuntu nta kintu Imana itavuze burya mu buzima. Ndabona ukuntu abantu bakorera Imana uyu munsi muri aka kanya tugiye kubibona, n'abayikorera ifite amabwiriza ya twebwe abayikorera. Ni igitangaza. Ntabwo umugani w'Abanyarwanda ari ukwidumbukiza ngo turakorera Imana, oya, ifite amaboko, ifite uburyo.
ariko na kera na kare yashyizeho uburyo abayegera bakwiriye kuza bameze kwezwa kwera nta kuyegera mu kavuyo nta kuyegera kuyegera uko wishakira oya mwene dacakarongwa hawantu ntabwo ari kuyegera kubonye tumaze iminsi tureba byinshi werebaho yavanye Isiraheli ubu turimo ndani worship uburyo bayegera uburyo bayisenga uburyo bayiramye noneho ugiye gutegeka imyenda urinde wowe uyegera ujurinde uragaragara ute ibaze ko Imana yafashe umwanya wo kwicara ikabivuga Yesu aguha umugisha ubihishurirwe mwene data cyane twebwe twese twitwa abatambyi dukora saba akora mu rusengero aho ukora mu kazuru umutambyi mu ruguru umutambyi ntabwo ubutambyi buba mu ngune nyeze urusengero hose turabatambyi b'ubwami aho turi hose ntabwo rero kwegera Imana ari ukubaho uko dushaka ngo niturangiza twihwezure tuze tuvuge ngo turaje oya yashyizeho uburyo bayegera Yesu aguha umugisha nejejwe n'Imana mu mutima wanjye kuvuga kuri aya magambo nzi neza ko namwe muhishurirwa rero turi ku gice cya 28 igice cya 28 dukomeje kureba mu ihema ry'ibonaniro bahazaga bati ikindi bazaga basabati hanze kwegera Imana wayegera gurindi wiyemeje kubandi wambaye uti Yesu ashimwe cyane rikaba dushyireho ibyanditswe bikeya dusoma hanyuma mbabwire ikiri ku mutima wanjye n'ibindi nawe uza guhishurirwa mu buzima bwawe wasengera Yesu ashimwe cyane 28 umurongo wa mbere haravuga ngo iki haravuga ngo uziyegereze ni Mose ukibwirwa uziyegereze Aroni mwene so n'abana be ubatoranye mu Bisirayeli kugira ngo ankorere umurimo w'ubutambyi Aroni Nadabu Abihu Eliezeri na Itamari abo n'abana be ubiyegereze bankorere ubohere Aroni mwene so imyambaro yejejwe ibi yo kumutera icyubahiro n'umurimbo highlighting aya magambo surinya chakarongo imyambaro yo kumuhesha iki icyubahiro n'umurimbo yasashimwe kandi uzabwire abahanga bose nujuje umwuka w'ubwenge chakarongo abahanga wongera chakarongo ngo uwite karangije kare kubuzuza umwuka w'ubwenge abo bagire bate baboha imyambaro ya Aroni yo kumwereza kugira ngo ankorere umurimo w'ubutambyi Imana yacu ishimwe cyane reka turagenda gahoro Imana ishimwe cyane Yesu ahe umugisha ijambo yaduhumekeye Imana ishimwe cyane icyo mvuga ni iki rero reka mbanze mvuge kuri 30 mwibuke ninde ubwiwe ni Mose nindi wibuke ko Mose ntariho abayisraeli ntibakiriho ni wowe nanjye hishurirwa ibyo bintu uve mu mateka uve mu nkuru Mose ni wowe sinza huri sinza icyatuma Imana ikubwira ibiriya bintu ariko icyonzi bibaho icyonzi biriho icyonzi uko Kristo yari ari kiragiye n'uyu munsi ni kwari biravuga iki ejo twasengeye kumenya purpose y'ubuzima bwacu kumenya impamvu kugira vision y'ubuzima bwacu kuko twabonye neza ko hari Imana itanga model ivuga uyu munsi tugeze ahantu Imana yereza abantu murimo haleluya tugeze ahantu kwiriye guhishurirwa ngo hari Imana n'ubundi nyine ifite ikivuga ku buzima bwawe mwene data mukundwa byibaze nange mzibaze hari Imana ivuga icyo yaguhamagariye hari Imana ibisobanura neza mwijuru hari Imana izi icyo ugomba gukora mwijuru hari Imana isobanukiwe icyo wakabaye uri cyuyu munsi niba ubishaka jya wongera uti Imana uravuga niba nshaka kumva urakora niba mbishaka uzajye wongera uti suko Imana itavuga suko Imana itakibikora n'uyu munsi ahubwo se nibande babyumva nibande se banabizi Kristo ashimwe ko uyu munsi
kubihishurirwa. Uwiteka aracyabwira nde? Aracyabwira Mose. Aracyatuma Mose ati hari ibintu nshaka kutunganya. Turacyari mu rugendo. Turacyavuga ukuntu muzanyegera. Ndacyabigisha impamvu nabavanye muri Egiputa. Ndacyababwira impamvu nabahaye agakiza. Ndacyababwira kuki nabahaye agakiza. No kugira ngo mundamye, no kugira ngo munkunde, no kugira ngo mukore imirimo nabateganirije. Hallelujah. Rero kugira ngo uyikore menya nibi. Mose arabwirwa. Reka mbabwire nkunda kwibaza ibibazo kugira ngo mbisubize kugira ngo mfashwe. Uzi ko mba nibaza Uwiteka abwira Mose atari ko se waba waruzi ko ubu ngubu nanateganije abazakora iyi mirimo. Waba waruzi se ko nanateganije nuko bazaba bambaye. Maze kukwere kuko mu nzu yanjye kunyegera uko bizamera. Ariko ngiye kukubwira abazanyegera. Bene data bakundwa. Ibi bintu biramfasha. Nezezwa no kumenya ko Imana iza makuru ntazi. Nezezwa no kumenya ko mu rugendo Imana izi byo ntazi. Nigiye wo guca bugufi nkamenya ngo Imana ifite amakuru nge ntazi. Nubaho mpagaza nawe aho wicaye aho ku ntebe. Nawe ahuraho ngaho wumva. Nawe aho uri hukurikira ubutumwa. Imana ifite amakuru utari wamenya. Ibwira Mose ati hari ibindi. Nibwira ko Mose yavuze ati ha nkomeje kumva. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Icyampa ngo dutege amatwi ubushake bw'Imana. Icyampa ngo Imana ibone ingabo zishaka kumva ibyishaka. Icyampa ngo tuve mu bintu twamenyereye byo kwirwariza umunsi ku munsi tukabyuka tugiye kwikorera utuntu. Imana itazaguhembera, Imana itanazi ibyo urimwo, Imana itanumva ibyo ubamo. Mose ateza amatwi ati unyegereze Aroni. Haleluya. Fataroni uziyegereze kurura Aroni mwene so. Hari ikintu kinangaza mwumva ishura musubiriramo ngo mwene so. Mwene so. Reka ntinyuke mbibabwire. Twebwe uyu munsi iyo abantu bakorana n'abavandimwe iteka byitwa akazu. Mwene data ukizwe mu izina rya Yesu. Hati Imana itazaguhamagarana n'umugore wawe utireka da batazavuga ngo nakazu. Hati Imana itazasiga murumuna wawe ngo reka da batazavuga ngo nakazu. Hato Imana itazaguhamagarana n'umuntu mwakuranye mwanabanye bikitwa ko ari uko muziranye. Mwene data ntukabikore uzi kuhimba. Ukizwe koko niba ubikora kubera insecurity, kubera ibintu by'ubwoba by'umutekano mike, ukizwe ntukabikore. Ariko ndagira ngo nkubwire. Mose yahamagaranywe na Aroni bishaka gukizwa mu mutima. Mwene so, ndahamagaye mwene so. Mwene so. N'abana be bene data, n'abana en plus. Ubwo murumva ako kazi ko gakabije. ari uyu munsi ariko bene data ntibikabeho kari koko ariko niba Imana ibishaka ntuzima umuntu ko mukorana uwo wahuri ngo bitewe nuko no nta ukorana n'umugore we nta ukorana na mubyara we urabizi umuntu mwene data oroha Imana ije yikorera ibyishaka Yesu ahabwa icyubahiro. None ubiyegereze ndibwira ngo Mose ariho arabwirwa makuru atamenye. Ti Aroni na Nadabu na Abihu na Eliezeri na Itamari abana bi. Umva wahamagara umwe wahamagara babiri ariko bane. Ariko tujya mu mwuka tubyibazeho. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Bene data Mose abwiwe amakuru aratoranisha. Arangije abwirwa rero ukuntu agiye kubabohera imyenda. Mu gutoranya ndaza kukigarukaho kujya mu mutima wawe nshuti y'Imana. Mu bintu byose nugira ubwenge ikintu cyose ujye uvuta Imana. Ubundi wabiteganije uti. Ibi bikubwire ngo ujye ubaza Imana uti ubundi wateganije iki? Wabitekereje uti. Aho niho uzisanga udafata ishuri ubonye ryose ngo nukubera ko ufite amafaranga yo kuririha. Aho niho uzisanga usobanukirwa ngo hari ukuntu Imana yateguye ibintu. Hahirwa ubyumva, hahirwa ubikora. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma ngo ubohere Aroni mwene so imyambaro. Ubwo ninde ukibwirwa Mose? Ibi yo kumutera icyubahiro n'umurimbo bisobanura iki? Imbere y'Imana isumba byose ntabwo tuzi uko tubonye, ntabwo tuzi uko tumeze. Hari uburyo twaproshe Imana.
ntabwo Imana uyaprosha nkubwira iso wanyu nkubwira umwe mwiganye Imana ikwiriye icyubahiro n'abayikorera bakwiriye kuyubahisha Yesu ashimwe n'abayikorera bene data uyu munsi umutambyi Aroni n'abana be Petero wa kabiri kabiri yaratubwiye ngo twahindutse abatambyi ntabwo hakira abantu particulier twese iyo twakire Yesu nk'umwami n'umukiza tuhinduka ishyanga ry'abatambyi twese tubasha kugira access twese twakorera Imana ni question y'Imana irobanu yarajya hawe ariko turi abatambyi twese arangije aramubwira ati ndashaka ko uwe agira icyubahiro yubahwe nk'umutambyi mwene data buriya urubahwa nuko utabizi ufite icyubahiro cy'ukuri umutambyi ariko niba nawe nyine iyo myenda iriho Pawulo yatubwiye ngo ikireka amasome ndahafite Pawulo yaratubwiye muri mu Baroma 13 aha 12 Abaroma 13:12 ijoro rirakuze burenda gucya nuko twiyambura imirimo y'umwijima twambara intwaro z'umucyo tugenda n'ingeso nziza nk'abagenda mu mucyo tutagira ibiganiro bibi tudasinda tudasambana tudakora iby'isoni nke tudatongana kandi tutagira ishyari ahubwo twambara umwami Yesu Kristo kandi ntiduhurwaho imibiri yacu ngo ibone uko ikora ibyo yifuza Yesu ashima rero uyu munsi ubutambyi bwacu ni ukwambara Kristo ni ukwambara intwaro z'umwuka ni ukwambara imbaraga z'Imana ni ukwambara Yesu gukiranuka kwacu ni ukumwambara kandi iyo umwambaye akagufubnika neza mu butambyi bwawe ziriya ngeso zigenda zigwa niyo mpamvu turi mu masengesho mwene data ambara Kristo ambara intwaro ze wiho umubiri wawe impamvu zo kugucumuza uko niko kwambara iyo niyo myambaro y'ubutambyi hariya rero imyambaro babwiye Aroni ni iyi ndaza kugaruka ku gutoranywa no gusiba ndashaka kuvuga kuri efodi ni umwambaro w'imbere yambaraga umutambyi ngo usemboriza iki presence y'Imana mu bwoko bwe abantu bagahora bazi ngo umutambyi yambara uwo mwenda uvuga ko agendanye Imana nubwo batayireba ariko we agendana Imana abatambyi bari ba intermediari b'Imana n'ubwoko bari hagati yajya mu bwoko bakamwubahira ko yambaye efodi yambaye umwenda uvuga ngo Imana irahari kandi Imana yarabyubahirizaga bene data ndacyafite amakuru yo kukubwira Imana izakubahirisha nk'umutambyi kugeza igihe ni wowe utakwiyubahisha Imana ibitubabarire cyangwa se abananiranye bananirwa kukubaha ariko Imana yaravuze ngo nzaharone umwambaro w'icyubahiro n'ubwiza hari ubwiza n'icyubahiro umutambyi wowe mwana w'Imana ugendana hari ubwiza butari ubupapirano n'icyubahiro ufite abagutuka n'abanga umusaraba abagutuka n'abanga ukuri abagutuka n'abanga ijuru abagutuka n'abatarahishurirwa ariko abagenda bashaka ijuru bashaka Imana bazagukunda no muri karitsiye bazavuga bati byavuga bitwinanira ariko nibyo umwambaro w'ubwiza umwambaro w'icyubahiro Yesu ashimwe uwo rero si particulier kuri Aroni n'uwacu na efodi undi mwambaro nshaka kuvuga n'uwuhe Aroni yari afite umwambaro yari afite ibintu yambara ku ntugu noneho yakwambara iyo mishumi yo ku ntugu ikagira amazina y'imiryango 12 ya Isirayeli icyo ntindaho niki ntabwo ari ibyo bishushanyo nubwo bukorikori bwose bakoraga ariko ni signification iri inyuma uziko kwikorera umutambyi gushyira ku ntugu ze kwikorera intugu zirikorera kwikorera amazina atandatu hano n'atandatu y'imiryango 12 ni ukuvuga yari afite akazi ko kwikorera ubwoko bw'Imana yasanga Imana ikabizi ngo presence ajyanye ba bantu imbere y'Imana Yesu ashima bene data uri umutambyi w'Imana biragoye kwirengagiza abantu b'Imana kandi abantu b'Imana ntabwo dukwiriye nyumva neza nshuti y'umusaraba ntabwo abantu b'Imana ari ababashumba gusa abantu b'Imana nabo kwibukwa atari uko tuje mu rusengero gusa ubundi ugenda na bene so
bene data ntabwo nta nugomba kubikudict nibura umutams ukaba wumva nta sano isano n'abantu urigiro wicaye mu rusengero uzavuga uti je un problème ni wumva abantu b'Imana bakuje ku mutima ari ukuje mu rusengero cyangwa barebye mwene data uzavuga uti mfite ikibazo ubundi ntihabura bake ugendana bake bakuri ku mutima wikorera noneho abatambyi bakuru bitewe n'imirimo bakora uko imirimo n'umuhamagaro ugenda uremera abashumba bakazikorera itorero ryose abandi bashumba bakazikorera amatorero atanu abandi bakazikorera igihugu selon bitewe n'umuhamagaro bahawe ukungana ariko biragoye kutikorera abantu warabihamagariwe umutambyi yagendanaga umwambaro kugituza ngo amazina 12 akaba kugituza nuko uvuga ngo si kubikorera gusubakorera ahubwo bakwiriye kuba ku mutima wawe ugomba kubakunda yajye imbere y'Imana Imana ikamubona abazanye kandi bakugituza ngo muri uwo mwambaro imbere habagamo urimu na tumimu urimu na tumimu turabizi kera muri Isiraeli abayisiraeli mwibuka Sauli ati nuko Imana ntiyambwije inzozi na urimu shwi nakanze ntiyavuga bahezira baravugaga ngo reka tubanze tubaze Imana urimu na tumimu bikabaza nahantu ni ibikoresho bya Imana yababwiye byatumaga bamenya ubushake bw'Imana noneho ku mutambyi mukuru byamuhaga gucura ubanza kumenya icyo Imana ishaka kumenya icyo Imana yifuza kugira ngo abone uko abwira ubwoko bw'Imana dore icyo Imana ishaka dore icyo Imana yifuza dore aho Imana ikwerekeza dore icyo Imana ikwifuzaho icyo nicyo byavugaga umutambyi akazi imbere y'Imana ajyanye amazina y'abantu akahava afite fodi afite presence y'Imana mu bantu yesa shimwe cyane hanyuma noneho akambara umwenda w'imbere uriya mwenda w'imbere ngo nukugira ngo ubwambure bwe adasuzugurika umubiri we w'imbere ukagaragara Imana nta kwitagize ngo itwikire umutambyi imwambika icyubahiro n'ubwiza ku ruhande rwayo yarabirangije yakwambitse icyubahiro n'ubwiza niwe wakitesha gute udakurikiza ubushake bw'Imana mwene data tutagendera mu bushake bw'Imana Imana yacu ishimwe cyane cyane rero iyo niyo myenda ahanini mvuzeho umukandara turawuza umukandara w'ukuri aha igitambaro reka nsome hariye ariko munzanire na 12 ho gake ushyira ayo mabuye yombi kuri ya mishumi ya efodi yo ku ntugu abera abayisiraeli mabuye yo kwibukwa donc bi kwibuka nibikibagirane arona ajye yambara amazina y'abana ba Isiraeli ku ntugu ze zombi ayajyana imbere y'Uwiteka kuburwibutso Uwiteka byibuki ati ye unzaniye ba bantu hanyuma dusimbuke tugane 29 aroni azajye yambara ku mutima we amazina y'abana ba Isiraeli ari kuri uwo mwambaro wo mu gituza wo kungurisha inama uko yinjiye ahera aburwibutso rubibukisha imbere y'Uwiteka ubudasiba Imana imuha inama z'ibyo akwiriye gukorera ubwoko bwe Imana ishimwe Beneda ntako Imana itagize ngo itumenyeshe ko ibidufite ku mutima Yesu ashimwe kandi ushyire ikindi gikurikira 35 Aroni azajya yambara uko agiye gukora umurimo w'ubutambyi kandi uko yinjiye ahera imbere y'Uwiteka kandi nuko asohotse kujegera kwayo kujye kumvikana kugira ngo adapfa hari umwenda yambaraga uwo nguri ho amazina kugituza ku nshunda hagombaga kubaho zahabu imipfundo ya zahabu ziremereye zitandukanywa n'amakomamanga hagati kugira ngo bidasakuza cyane ariko nanone hari ugusakuza guke byari bikenewe umutambyi mukuru yo yinjiraga hera hahera bagombaga kumenya ko atapfiriye yo kubera ibyaha bye n'ibyabajyanye noneho igihe cyose inzogera zavugaga ba making agashuwa ati hey reka tubimudodere agende tumenye yuko azagaruka Imana ikabiri suri ngo abo hanze bazumva bumve yuko imirindi ye igikoma bamenye ko atapfiriyeyo uziko ngo byabagaho ko apfiriyeyo noneho bakazakurura kuko batabaga bemerewe kwinjira hera hahera bene data ibyo bintu biradusobanurira iki Imana irera abayegera twere twubahe kwera kwayo bene data oru
kwera kwayo kuri he ntabwo ari mu nzu y'Uwiteka gusa ntabwo ari mu nzu mu rusengero aho turi hose twubahe kwera kw'Imana Yesu ashimwe cyane Yesu ashimwe cyane numva ari ibyo ngibyo bimenyetso nifuze kuvugaho kugira ngo bibahe uburemere bwo kumenya ngo Imana yatekerezaga Isirayeli cyane reka ndangirize rero kubyakozwe n'intumwa 13:2 twumvira ijambo itorero rya mbere rero Yesu amaze kuzamuka yohereje umwuka wera itorero ryaratangiye reka wumve ibyabaye ubwo basengaga umwami Imana biyiriza ubusa nk'ubu mwebwe muriho mwiriza ubusa natwe bene data nk'ubu turi mu masengesho ubyumva bice akarongo ubwo basengaga umwami Imana biyiriza ubusa umwuka wera yarababwiye ati mundo abanurire Barinaba na Sauli bankorera umurimo mbahamagariye gukora Ibi bintu rero ndabihuza na Mose abwirwa unyezereze weze Aroni weze Aroni nibagiwe kuvuga ko ku mutwe w'umutambyi mukuru bashyiragaho igitambaro cyanditseho ngo yejerejwe Uwiteka bene data no kugeza ku mutwe ku bitambaro yejerejwe Uwiteka urumva rero abantu basenga baniyiriza ubusa umwuka wera ararobanura Sinzi ku cyumweru ndahangaha turiho twiga dimanche passe nicaye aho hari ikintu Imana yanshyize ku mutima kirebana no kurobanura buriya nta muntu n'umwe wakubwira igihe yarobanuriwe nta muntu n'umwe wakubwira ngo nzi ko nerejwe uyu murimo kandi nzi ko umunsi nerejwe uyu murimo ni iyi tariki nta muntu wabikubwira Bene data bakundwa nta muntu ushobora kumenya tubona dusengera abashumba tubona dusengera abadiakoni tubona abantu bahamagarwa umurimo meme mu murimo wa leta abakristo akabazi neza ati Imana yari yarabimbwiye ko umurimo nzawukora ariko nta uzi tariki précisément Imana iba yavuze ngo ndagusiza cakarongo ku ijambo gusigwa Akenshi Imana ibikora abantu batabizi. Igihe abantu bajya kubirebera Imana iba yarabikoze kera. Yesu ahabwa icyubahiro cyinshi. Yesu ushimwe. Imana irobanura abantu batabizi. Imana itora abantu tutabizi. Imana yitegereza abantu, ikareba imirimo y'abantu, ikareba uko bitwaye, ikabavana ikabageza aha, ikazongera ikabavana aha. Imana yitegereza abantu bo batabizi. Imana ijya kubwira ba Mose Imana ijya kubwira aba itorero rya mbere ngo buriya mwari muzi ko bari na Sauli ngo mfite ibintu nabateganirije bo baraho batabizi Imana yo mwijira ikagira igihe yemeza nuko nguko ibintu bimeze ndashaka kubabwira rero uzi ko ibyo ngibyo bidashaka ngo uhanantu kuvuga ngo ayiwe niko bimeze Rero mwene data muri aya masengesho ndasenga mu izina rya Yesu ngo umwuka wera aturobanure umwuka wera dusige umwuka wera dusanga dusige umwuka wera dusange adushyire ku ruhande reka Imana ishyire ku ruhande abo yashimye gushyira ku ruhande reka umutima wawe kuresista Imana iri kukubwira ngo nguhamagari iki iri kukubwira ngo ndakwifuza iki iri kukubwira aharaho ndiho ndanabivuga yera nabikubwiye Yesu ashimwe cyane ndagira ngo mbabwire Sauli n'abari nababicaye hariya bagomba kuba baravuze batambo tise buryo uretse bitwakoraga hari ibindi bene data uzabaza umuntu wese uhagaze mu mwanya yumva azi yuko ari uw'Imana kandi buryo umwanya Imana iguhagaritsemo si wo wanyuma duhora tuva mu bwiza tujya mu bundi Imana ijya yongereka guhamagarira ibi ikongereka guhamagarira ibi ikongereka guhamagarira nibi Yesu ashimwe ndahamya neza ko mu masengesho Imana ihamagara ndahamya neza ko mu masengesho Imana isobanura ibintu ndahamya neza ko mu masengesho Imana igishyira ku ruhande abantu ikavugana n'imitima yabo ikabanza ikabemeza kuko Imana si umujuru uza guforosa umutima wawe Imana ntigomba kugukoresha ntabwo igomba kugukoresha no opportunity guha niwemera muragenda murabikora Yesu ashimwe ngabariya rero bari na Sauli ati mwasenze ariko mfite gahunda ndashaka kubibemeza ariko wambajije none se buriya ko yababwiriye hamwe yabivuze iti ese yanyuze muri indi ese byagenze biti
Ese kugira ngo babyemere koko ngo barangije barapfukama barabasengera. Kugira ngo bahuze umutima babyemere. Bene data bahuze umutima babyemere. Icyo nsaba ni iki ngiki? Omwe tumenye ko bibaho. Nibura tumenye ko bibaho. Nibura mu buzima bwawe umenye ko bibaho. Imana irahamagara. Imana izahora ihamagara. Imana izahora irobanura. Imana izahora ishyiraho abantu. Imana izahora izana abantu. Imana izahora ihamagarira imirimo ikomeye abantu. Imana izahora ikuraho abantu ishyiraho abandi. Yes. Yes ashimwe. Imana izahora. Ibintu ari iby'Imana. Ikintu kitwa icy'Imana. Narakubwiye ngo n'urugo rwawe. Narakubwiye ngo n'akazi niba uri sûr ko akabuhawe n'Imana. Nikagenga ishobora kukubwira iti pfundikira. Ikintu cyose ukora uzi ko ari Imana, reka ikiyobore. Reka ikubwire uko yabipanze. Reka ukubwire uko biyiri ku mutima. Bye gutwarwa nk'ikisi. Reka ikubwire. Dore ubundi uko nateganije ibintu, dore ubundi uko ibintu bigomba gusa, dore ubundi uko mvuga. Niyo mpamvu turiho twicyariza kwimenyera ijwi ry'Imana. Kuko tutazi ijwi ry'Imana tuzabusanya nayo. Tutazi ijwi ry'Imana tuzamera nka Sawuli dutegereze nitubona itaje, tuvuge ngo watinze nishyiriraho ibi. Wavuze kuzaza none byanze. Mwene data dukizwe. Nimureke dusabe Imana muri aya masengesho. Ibyo gushakaho bisobanuke. Ibyo yaguhamagariye bisobanuke. Wiyambure ubucocero bwawe. Wiyambure wa mwenda wanduye wa Yosua umutambyi. Wambara umwenda mwiza. Ngo hahirwa abamesera ibishura byabo mu maraso. Abitegura kuko kuzaho umukiza araje. Ngo niwe Alfa niwe Omega. Yesu ashimwe. Mwene data reka tube maso. Reka twe gutwarwa n'umwijima w'igihe tugezemo. Kristo ariho ararobanura. Umwuka wera ariho ararobanura. Imana iriho irarobanura. Narababwiye ngo Imana yarambwiye ngo amasengesho ni ikidendezi. Ndagusaba ku kidendezi wiba nka wa mugabo wahoranaga za excuse. Reka ntajya no mu bindi nako ndangize. Umugabo ku kidendezi yaravuga ngo ubundi ngo urabona ikibintera iyo ngiye kugira abandi barantanga. Ku kidendezi mwene data. Bamaso. Bamaso nshuti. Bamaso. Reka Imana ivugane nawe. Reka Imana ivuge ibyo ugushakaho. Tega amatwi Imana ikubwira ibyo yagushyiriye ku ruhande. Yakwereje iki? Werejwe iki? Werejwe iki? Ese ibyo Imana yakubwira byose wabyemere? Ese ko batatubwira Aroni n'abana biyo bavuga ngo reka da ntabwo tugiye muri aka kazi katurushye. Ya bibaho ku Imana ihamagara abantu bakarobanura ibyo bo bashaka kuba byo. Bibaho ku Imana iturobanurira umurimo kadushyira ku ruhande ariko tukihitiramo twebwe ibyo dushaka. Unkorere ariko ntuzakora ibi. Umbwire ariko ntukore kuri ibi. Mwene data reka dusenge Imana. Rero muri byose iriya myenda siyo yo gutindaho igikuru utinde mu Baroma 13 wiyambura igomwa, wiyambura ikibi, wambare Kristo, wambare ingeso nziza kandi umenye ngo umwami Imana n'uyu munsi aracyarobanura. N'uyu munsi ari ku murimo mu masengesho cyane cyane ajya kuresha akaguhamagara mu masengesho kugira ngo agusige mwuka wera dusige mwuka wera tugirire neza ongera udusigire bimwe twateganirijwe ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo hari abahanga bari barateganijwe kera abahanga Imana yarize mwami Imana ndagusaba abahanga mana no muri Omega Church ndagusaba abahanga ndagusaba abo wasize kuva kera ndagusaba ngo ugaragaze abo ngabo kuva kera wasigiye ibintu batizi natwe tutazi ndagusaba ngo mu nzego zose mwami ugirire neza abantu ugaragaze abantu wari warasigiye ibintu kuva kera ubagaragaze ubashyira habona ubashyira habona turabigusabye mana nziza data mwiza mana yera imana irobanura imana yereza abantu imirimo Imana yiherera igakurura abantu mu masengesho. Mwuka wera ureshya abantu mu masengesho. Mwuka wera uriho utubwira kwezwa. Mwuka wera uriho kuhagira. Mwuka wera uriho utubwira ngo nk'abatambyi dukwiye kwegera Imana twera. Mwuka wera utubwiye ngo igihe kimwe mu bihe nk'ibi ngo washyize ku ruhande bari n'abana Sawuli
kubera ko kuva kera hari cyo wari warabateganirije mana yera mana ikiranuka turagusaba ngo hagurutse abantu muri iki gihe tugezemo hembura umurimo wa muri iki gihe mwami mana ishobora byose mwitorero mwami ibintu byaracitse abantu bararushye abantu barananiwe mwami imana ishobora byose ujye unyuza mukatubwira ngo nabo uhamagaye baragutengushye barakubabaje baragutengushye baragutaye bagiye mu bindi babaye nk'aba bandi bigirita Saloniki gushaka iby'isi mwami watubwiye ngo hari abantu badakurikiza mwami imana gahunda ejo niko watubwiye ngo imana yabo ninda ngo bakurikiza gusa iby'isi mana tuvane mu by'isi urobanure mana turagusaba imbabazi mpagaze hano mwami ngusaba imbabazi kubwa twebwe abashumba abahagarariye amatorero abahagarariye ubwoko bwawe nyamara waratubwiye ngo tube icyitegererezo ku mukumbi mwami mana tubabarire waraduhamagaye mana ufite umurongo ngenderwaho ufite inzira isobanutse ufite igicapo gisobanutse washakaga ko dukurikiza ariko mana mu nzira twaragutaye mu nzira twarakase mu nzira twaragiye mu nzira twaradepoje umwami mana ndasaba imbabazi mwami zabaguteye umugongo Mana wowe ureba ibyihishe ukarondora ukamenya abo baguteye umugongo kandi mwami Imana wabatumye niniwe bakigira itarushishe mwami ndakwinginga bagarure mwami Imana bagarure mana amafi atari yabamira ndakwinginga bagarure amafi atari yasama mwami ndakwinginga bagarure bemere aho bohereza bemere aho bajyana mwami vuga mwami vuga byumvikane ndagusaba mwami reka tugaruke mu murongo w'ibyo waduhamagariye tubabarire mana tugaruke mu murongo itoro rya Kristo uyu munsi itorero nitwe mucyo nitwe muyobozi nitwe tuguhagarariye ku isi ariko mwami uyu munsi siko biri mana ndabyemera imbere yawe uyu munsi siko biri nihehe babaza amacakubiri nihabarizwa gutukana nihe bibarizwa gushwana nihe bibarizwa kwiba amafaranga nihe bibarizwa ubusambanye nihe bubarizwa gufata undi murongo nihe bibarizwa gukunda ubuyobozi nihe bibarizwa mwami imana gukunda icyubahiro nihehe bibarizwa mwami kwikunda nihe bibarizwa uretse mwitorero byose wabidushakiraho uyu munsi uretse icyo wavuze nicyo waduhamagariye no kuba umucyo wawe no kuba itara ryawe no kuba mwami abavugizi bawe no kuguhagararira muri iyi si mana tubabarira ibyaha byacu mana ndabikwemerera twarabikoze mana ndabikwemerera twarabikoze uyu munsi si mwami imana yugarijwe n'ibyorezo yugarijwe n'ubukene yugarijwe n'uko mwami abantu bifashe mwami imana amaboko bashobewe nta gisubizo kandi itorero riracyari ku isi hembura ndakwinginga egura ihema ryaguye egura mwami imana ihema ryawe egura inzu yawe egura ubwoko bwawe egura abatambyi mwami imana subiza umwuka w'ubugingo mu batambyi bakigukunda abo bakigushaka abo bagihanyanyaza mwami bagirira ubuntu mwami wongere ugaruke ndagusaba mwami wewe wigeze kubwira Isirayeli ngo ndagaruka ongere ugaruke ongere utugarukeho ongere uhembure ongere ugaruke mwami ndagusaba mana ongere ugaruke ndakwinginga ongere utugarukire mwami garuka ku itorero zamura bushima hagarika bushaka mwami imana ishobora byose uri umubaji w'umutima mbese si wowe ufite guhembura umutima si wowe watuma umutima wongera ku mutima w'inyama bikorera abagukunda bikorera abo ngabo bakigutakira abo bagifite mwami ubushake bibakorere mwami ariko uri umutware mwami imana uri souverain ukora ibyo ushima ni wowe uzi n'abo wahenda henze ni wowe uzi n'abo wahenda henze nkuko wahenda henze Yerusalemu ariko baranze barakunaniye mwami imana ishobora byose turi bande ngo duce urubanza ndakwinginga tubabarire mana genderera itorero ryawe ndavuga itorero ku isi mwami simvuga omega mwami ndavuga itorero ku isi ariko kandi na omega ntuyibagirwe mwami imana twibutse ese ubundi wavuze iki ese ubundi washakaga iki utwite omega wavugaga iki waduhamagariye iki washakaga iki wadushyireho iki wadusigiye iki mwami imana garuka ndakwinginga uyu munsi nciye bugufi ngusaba ngo garuka mwami garuka wiheshe icyubahiro garuka mwami ukora ibintu kushi garuka mwami ushyireho umurongo uko ushaka kandi mwami imana ndakwinginga wigeze kutubwira ngo nawe uhagarara imbere yawe
Mwami ndabizi nta uhagarara imbere yawe iyo wahagurutse. Mwami Imana inama zatatanye, inama zabuza bungeri zarabungabunze nka zimwe zo muri Ezekiyeli, zabuza bungeri, zabuza abajyanama, zabuza urukundo, nyamara zirimwo zishaka ukuri, zishaka ukuri, zishaka umucyo, zishaka inzira zawe, zishaka ubwenge bwawe. Mwami Imana ishobora byose, ziyobore kubashumba baza kuzishumba. Ziyobora uyu munsi kubashumba babandi ngo bafite umutima wawe baza kuzishumba. Mana data ndagusaba, Mana ufite byose, ushobora byose, ufite imbabazi zirenze ibyo nasaba, utubabarire kuguhemukira. Garuka mwami, garuka mwitorero mwami, garuka Mana yanjye, garuka mu badiakoni, garuka mu baririmbyi, garuka mu basenzi bagira vision, garuka mu baririmbyi bagira iyerekwa, garuka mwami mu matsinda agira iyerekwa ry'ibyo uvuga, garuka mu bakozi mwami, abakuru bakuru, aba bishops bamenye icyo wabahamagariye, mwami aba elders bamenye ubundi wabahamagariye iki, aba evangelists bamenye ubundi wabashakaga iki, mwami kiza abantu kwishumba. Kiza abantu buzererezi, kiza abantu kubungabunga hirya no hino, ugarura abantu ku birenge byawe. Mana ndakwinginga, uyu munsi mwami ni umunsi mwisi twizihiza ko watambutse, ko watambutse, marayika wawe yatambutse mwami, yica ibyicwa ariko arinda ibigomba kurindwa. Tugirira ubuntu n'imbabazi mwami Imana, epargne nous Seigneur, utweparinye ndabigusaba. Uduhembure imbabazi zawe zigwire, ubuntu bwawe bugwire. Yesu tubabarire, mwami wanjye tubabarire, data mwiza tubabarire, tubabarire Mana. Ntacyo narenza uretse kugusaba imbabazi Mana. Yasa makuru mashya umbwira, birashaje bimaze igihe twaraguhemukiye Mana. Gira uwo ukoraho mwami uyu munsi, hembura mwami uyu munsi. Ndasengera ba Samweli ngo ntibakitabe Eli igihe uriho uhamagara mwami, abakristo bitwaje ko abashumba babahemukiye. Ako Samweli ni urugero rwiza, wamubwiye ko yari ari Eli, mwami umubwira ko nawe uri Uwiteka. Uyu munsi umutangira ubuhamya, hembura abakristo bitwaje abashumba babo, ubababarire mwami, ubabaze ati hirya y'umushumba wowe uri inde se. Ndakwinginga reka bumve ijwi ryawe, genda ku isi hose abakristo bige kukwishakira, bige kukumenya, bige kumva ijwi ryawe, bagende nk'uko ubabwira kandi uzabibibariza. Ushimwe kugira imbabazi, ushimwe ko wumva, ushimwe ko mwami Imana ugira imbabazi zirenze izo tuvuga. Icyubahiro n'ikuzo ndabigushubije mu izina ryawe ryera Yesu, amen. Pasika ziza bene data.